Bimeze bite bana wanjye? Noneho twizere ko amashusho turayafite ya Sabe n'umugore bari kumwe. Ati byagenze bite? So nk'uko mubibona, uyu mukobwa na Sabe bageze muri runo rugo, ibyabaye barabizi hagati yabo. Icyakurikiye ni uko abantu barabafashe. Umukobwa yari azi ko Sabe ari mu nzu. Abantu, umwe wafashe ino video yari ari mu yindi nzu batandukanyijwe n'ikirahuri, akajya areba ibyo arimo bibera hanze, ni nawe wafashe ino video. So icyo gihe umukobwa yari arimo avugana n'umugabo. Umugabo ibyo yamubwiraga sinzi ibyo ari byo, gusa nuko bari bamaze kumenya iby'uyu mukobwa, nimba ari umukobwa n'umugore we na Sabe bari barimo cyangwa se bari bamaze gukora. Ariko icyo gihe Sabe yari akiri mu nzu. Umukobwa icyo yakoze ni iki? Yahise yandikira Sabe akiri mu nzu. Ibyo yamwandikiye ntabwo tuzi ibyo ari byo, ariko ibyo ari byo byose ndakeka yaramwandikira amubwira ati: "Sabe, turafashwe, situation hano hanze ntabwo imeze neza, shaka uburyo uhita usohoka." Aramwandikira: "Sohoka uceho." Dore murabibona, arimo kumwandikira, aramwandikira, aramwandikira. Icyakurikiye mu kanya mugiye kubibona mu mashusho akurikiye, ni uko amaze kumwandikira ibyo ari byose yaramubwiye ati: "Sabe, ino situation muri runo rugo ntabwo imeze neza, turafashwe, ntabwo byoroshye, wakintuwe, umva ko twigenje." Ati: "Gira vuba." Ariko umuntu wari uri mu nzu akaba yari azi situation n'ibyabaye hagati yabo, akarimo agira ate? Arimo kukurura na kamera. So mu mashusho akurikiye rero, icyakurikiye ni uko uwo bita Sabiyusi yakoze iki? Yaravuze ati: "Mwakabyara mwe, ndaramuka mfashwe, inkuru iraba kimomo muri uno mujyi." Ati: "Ibi ndabigenza gute?" Aramubwira ati, umukobwa ati: "Gira vuba wakintu we, Sabe, sohoka." Yarimo kumwandikira. Ubwo umugabo wari uri hanze yafashe simvuze ngo yari yafashe umugore, sinzi ibyo arimo amubwira. Ati, amubwira ati: "Mwakabyara mwe, ibintu murimo." Ati: "Murafashwe rero sha, ibintu mwajemo." Urabona umukobwa afite ubwoba, arimo arisobanura ibintu byinshi, arimo arisobanura ko ni nako yandika kuri phone, acunga arebe, yandikira uri mu nzu. Gusa we yatinye akiri mu nzu. Yatinye undoro. Noneho ubwo Sabe yagize ki? Yahise asohoka, wa mukobwa asa nk'ugiye, ariko wa muntu wari uri mu nzu akomeza kumufata. Ahubwo ahita asohoka mu nzu nawe amwirukaho. Sabe ahita aca inyuma y'inzu ahantu wumva urabona, arabibona, abonye ko barimo kumureba arirukanka. Murabibona arirukanka, arimo kujya kuri cya gipangu ni cya giti, reba cya giti kiri ku gipangu. Icyakurikiye ni iki? Sabe ubwo yahise yurira kuri cya gipangu. Dore wa wundi agerageza kumukurikira, ngira ngo murabibona. Agace gakurikiye rero, gakurikiye, ngira ngo murabibona ko Sabe yarimo kwiruka. Murabibona arirukanka. Yahungaga iki? Yahungaga iki? Yahungaga iki? Yari azi ibyarimo, yari azi ibyarimo. Murabibonye. Icyakurikiye rero, yahise asimbuka cya gipangu agwa hasi. Amaguru aravunagurika. Umukobwa, iyi video murayizi, mwuka byara ngayo nguko. Yaramuritse, yagiye kurya akantu, burya umubiri urashuka, umubiri urosha. Yahagurutse agana kwa Ngwino bébé. Oh igipangu, oh igitsure, yirutse nk'igikoko wagira ngo birambo. Yasimbutse igipangu, ukuguru kurakumyuka, none ari kurira cyane. Urugi barakomanga, abantu barashungera. Ati: "Mana we, ndapfuye." Agerageza kwihisha biranga, nuko umuryango urafunguka, ariruka nk'umusazi. Oh igipangu, oh igitsure, yirutse nk'igikoko wagira ngo ni Rambo. Yasimbutse igipangu, ukuguru kurakunyoka, none ari kurira cyane. Nuko kwa muganga, Ngwino bébé yicaye hafi y'aho ngaho. Umugore bamubajije, arasubiza nta misoni ati: "Uyu Sabe ni umugabo wanjye." Abandi babura uko bifata, baraseka. Oh igipangu, oh igitsure, hirutse nk'igikoko wagira ngo ni Rambo. Yasimbutse igipangu, ukuguru kurakonyoka, none ari kurira cyane. Maherezo y'uyu mugabo, umutego mushibuka uramushibukanye. Yibagiwe igitsure c'inyuma y'igipangu, n'abanga ricibaho, byose bigiye hanze. Oh, igipangu, oh, igitsure, irutse nk'igikoko, wagira ngo ni Rambo. Yasimbutse igipangu, ukuguru. Planet.